abantu b'intwari zagiye zibaho ariko bakarwanya umugambi w'Imana azifatanya nabo bayobora icyo gitero giteye ubwoba kigote ayo mahema abantu b'Imana bazabarimo. Kuriranye Holy TV nongeye kubasuhuza. Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Nitwa Pastor Yohana Ndeze Fideli. Iki ni cya kiganiro tumenye Bibiliya. Dukomeje kugenda tuganira amagambo y'Imana. Uyu munsi turakomeza kugenda tureba amagambo Yesu yagiye avuga. Reka rero mbere yuko tuyinjiramo tubanze dusenga Imana. Urakoze, turagushimye kandi turaguhimbaje Data wa twese, Imana ikomeye. Uyu ni wa mwanya mwiza tuganira n'ubwoko bwawe, kungurana nyakubahwa Uwiteka mu ijambo ryawe. Akanya nk'aka rero turarifite umwuka w'Imana kugira ngo abari umanuka aze atuyobore, kandi imitima yose iri imbere yawe muri uyu mwanya yumva Holy TV uyigirire neza, buri umwe wese umuvomerere, kandi muri iki gihe turimo gikomeye umuhe kwitegura kugira ngo nyakubahwa Uwiteka ubw'impande igiye kuvuga twese tuzishime uhamagawe mu mazina tukaza iwawe mu ijuru. Ngaho bana natwe kandi utugirire neza, tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu. Nkomeje kubashimira, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi turajya muri Yohana igice cya 11 ku murongo wa 25. Hari amagambo avuga ngo Yesu arababwira ati, ni njye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Ayo ni amagambo yavuzwe n'umwami wacu. Hanyuma arangije aravuga ngo mbese wizeye ibyo, ibyo urabyizeye? Yesu yari ari kubibaza. Mu Bakorinto ba mbere igice cya 2 ku murongo wa 14 hari amagambo avuga ngo ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Umuntu wa kamere ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Yesu rero abwira abantu kugira ngo bamwizere, abantu bamwiringire. Arababwira ngo niwe ufite kuzuka n'ubugingo. Uyu Yesu arabibabwira, ni njye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azongera abeho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera aza ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo?
iyo dusomye mu Bakorinto ba mbere mu gice cya 15 tuhasanga amagambo aboneka ku murongo wa 21 n'uwa 22 niwo avuga ngo kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu umwe niko no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu nkuko bose bokojwe gupfa na Adamu niko bose bazahindurwa bazima na Kristo nkuko abantu bokojwe gupfa n'umuntu umwe akaba ariwe wazanye urupfu ni nako no kuzuka kw'abapfuye kwazanywe n'umuntu nkuko bose bokojwe gupfa na Adamu niko bose bazahindurwa bazima na Kristo ijambo ry'Imana ritugaragariza yuko nubwo urupfu ruhari ariko haruwaje ararunesha haruwa waje arukuraho arutesha agaciro nico gituma amagambo y'Imana yatubwiye satangira atubwira yuko ariwe kuzuka n'ubugingo ngo naho umuntu yaba yarapfuye azongera abeho uwizera Kristo azongera abeho upfa afite ibyo byiringiro azabaho kandi nuriho akaba yizera Kristo ngo ntazapfa iteka ryose ijambo riracyatubaza ngo mbese wizeye ibyo niko umwami wacu avuga ku murongo wa 47 w'iki gice umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru nuko ubutaka ariko n'ab'ubutaka bandi bari kandi nk'uko ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi bari kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'uw'ijuru uko nguko umwuka w'Imana aragenda dusobanurira kugira ngo urujijo ruveho umuntu wa mbere yaturutse mu butaka azari ubutaka naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru nuko ubutaka ari niko n'ab'ubutaka bandi bari kandi nk'uko w'ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi bari inshuti z'Imana uko w'ijuru ari niko n'abandi b'ijuru bandi bari kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'uw'ijuru ibyo byose biradusaba kugira ngo twizere uwo nguwo wabikoze nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batazabasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibitabora bitabasha kuragwa ibibora abantu bambaye inyama n'amaraso bisa ntabwo babasha kuragwa ubwami bw'Imana kandi ibitabora ibibora ntibibasha kuragwa ibitabora icyo ni ikintu kidashoboka niyo mpamvu rero tugomba kwiringira uwo Kristo uwo nguwo ufite ubugingo uwo nguwo ufite ubugingo ufite kuzuka akagira n'ubugingo uwo umwizera yahamije yuko atazigera apfa by'iteka ryose kandi aravuga ngo naho yaba yarapfuye azongera abeho mu izina rya Yesu nshuti z'Imana ibyo ni byo byiringiro abantu b'Imana bakwiriye kugira ku murongo wa 51 ngo dore mbamenera ibanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa
ariko uyu mubiri numara kwandikwa kutabora n'uyupfa ukandikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Tuti z'Imana, dukwiriye kwiringira uwo mugabo wapfuye ariko akaba atakibarizwa mu bapfuye. Uyu munsi yicaye iburyo bw'Imana Data wa twese. Uwo nguwo niwe wahaye ubutware, niwe wahawe ubutware bwose, ahabwa imbaraga, agabirwa ubwami bwose bwo mu isi ndetse n'ubwo mu ijuru. Uwo nguwo niwe witeguye kwimika ubwami bushya akadushyira mu ngoma ye y'ubuntu. Natwe rero tugomba kwitegura kumwubaha no kumwumvira kugira ngo tubigenderemo. Iyo dusomye ibyahishuwe igice cya 20 ku murongo wa 6, ibyahishuwe mu gice cya 20 ku murongo wa 6, hatubwira amagambo meza kandi akomeye y'ibyiringiro. Ku murongo wa 6 haravuga ngo, ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi n'uwera, urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rumutwara. Abameze batyo ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. Umva nshuti z'Imana, ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere uwo nguwo. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo warahirwa, uwo nguwo warahirwa kandi uwo nguwo n'uwera, kandi uwo nguwo urupfu rwa kabiri nta bubasha rumufiteho, uwo nguwo nta bubasha rumufiteho, uwo nguwo azaba. Mbese urahirimbanira kugira ngo, urahirimbanira kugira ngo uzaboneke mu muzuko wa mbere. Ku murongo wa 5 w'igice cya 20 cy'ibyahishuwe haravuga ngo uwo ni wo muzuko wa mbere, abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Uwo muzuko wa mbere nubaho, hari abandi bazaba basigaye batazutse, hari abandi batazazuka mu muzuko wa mbere, bazategereza kugira ngo bazuke ku muzuko wa kabiri. Uwo muzuko wa kabiri haratubwira ku murongo wa 7 ngo iyo myaka 1000 nishira, Satani azabohorwa ava aho yarabohewe. Ni ukuvuga ngo igihe umuzuko wa mbere uzaba ubayeho, igihe umuzuko wa mbere uzaba ubayeho, abera bazazamuka bajya kuba mu ijuru kandi bajya kubana n'Imana. Bibiliya iduhamiriza yuko abera tuzamara imyaka 1000 turi imbere y'Imana. Imana ikaduhindura abami n'abatambyi, ikaduhindura abacamanza. Yo haleluya! Ibyo byiringiro ntabwo bikoze isoni. Ku murongo wa 15 w'iki gice haravuga ngo, kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Umuntu wese utabonetse yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ajugunywa mu nyanja yaka umuriro. Hari umuzuko wa mbere uzajya amabera, bazaba mu ijuru imyaka 1000. Hari n'umuzuko wa kabiri, abantu baho bazajugunywa mu nyanja yaka umuriro. Uwo muzuko wa kabiri uzabaho abera bamaze imyaka 1000 mu ijuru. Imyaka 1000 mu ijuru. Ku murongo ku gice cya 21 hatubwira iby'ururembo Yerusalemu nshya. Ngo mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya. Ku murongo wa 2 ngo rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa. Umugabo we numva ijwi rirenga rivuga kuri ya ntebe rivuga riti,
dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ib'Imana yabo. Nyuma imyaka igihumbi irangiye, hari ururembo rwera Yerusalemu, umurwa wera abana b'Imana bazaturamo iteka ryose. Ngo wari umaze kwitegurwa, umeze nk'umugeni urindishirizwe kandi witeguye umukwe. Urwo rurembo abera Yohani yabonye ngo rumanuka ruza hano mu isi, imyaka igihumbi yari irangiye. Hanyuma ku murongo wa kane, Yohani yabonye ngo ahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Ibya mbere bizaba bishize, hazaba habayeho ijuru rishya, habayeho n'isi nshya. Abera bagiye kwibera mu munezero, indwara zizaba zishizeho, ubukene buzaba bushizeho, kubabara bizaba bishizeho, imiruho izaba irangiye, abantu bazaba bagiye kunezerwa by'iteka ryose. Iyo myaka igihumbi nishira, Satani aho yari abohewe mu isi mu mwijima adafite umuntu n'umwe ayobya, aho ngaho azabohorwa. Murabizi inshuti z'Imana yuko Yesu ari we wabivuze muri Yohana 14 umurongo wa mbere ndetse n'umurongo wa kabiri, aravuga ngo nimuhagarika imitima yanyu, ahubwo mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, ngo iyaba atari ahari mba mbabwiye, ariko kuko ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane, ngo ahundi namwe aho ndi namwe muzabeyo. Iryo ni isezerano rikomeye kubiringira Kristo, kubiringira umwana w'Imana. Abo ngabo ni babandi bafite ibyiringiro muri we, abo ngabo nibo asezeranyije, nibo tuzaba mu ijuru imyaka igihumbi. Iyo myaka igihumbi nishira, nibwo ururembo rwera Yerusalemu ruzongera kugaruka rumanuke mu isi. Hanyuma niruza, Satani abohorwe aho azaba abohewe. Kristo natunguka ku bicu aje gutwara intore ze, ngo impanda y'imperuka izavuga, abapfuriye muri Kristo Yesu bari mu bituro bumva ijwi rye bazuke, bazamuke n'abazaba bakiriho, ngo bahindurwe mu kanya nk'ako guhumbya, hanyuma basanganire umwami wacu mu kirere. Bagende bamare iyo myaka igihumbi. Ariko abandi batizeye Kristo ngo bazicwa n'ubwiza bwe, barambarare ku isi. N'abandi bapfuye kera ngo ntibazigira bumva ijwi rye, bazaguma mu bituro byabo. Ariko igihe nikigera imyaka igihumbi irangiye, Satani uzaba adafite umuntu n'umwe yibera mu mwijima, agendagenda hano ku isi, mu isi yangiritse irimo ibihanamanga, irimo ibintu biteye ubwoba, irimo yahinduye yahindanye itakigira ishusho y'Imana, ubwo nibwo azabohorwa. Ku murongo wa 8 w'igice cya 20 mu byahishuwe, ngo azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, ngo kugira ngo ayakoranirize intambara, umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazamanuka bakwira isi yose, bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Mwumve neza, aha ngaha ni nyuma y'imyaka igihumbi.
abacunguwe bazaba bamaze imyaka igihumbi mu ijuru, abacunguwe bazaba bari mu munezero. Ariko ni ngombwa yuko nyuma y'imyaka igihumbi ururembo rwera Yerusalemu rugaruka rukaza mu isi rurimo rutuwemo n'abera. Aho ngaho ngo bazamanuka, Satani azahagurutsa abandi bantu bacumuye bari mu isi ngo bakwire mu isi yose, bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Ni rwa rurembo rwera Yerusalemu ruzaba rumanutse mu ijuru. Nanone Satani azaba gifite imigambi nk'iya mbere, ntabwo azaba yarihana. Ibyo yabonye ntabwo bizaba byaramuteye ubwoba ngo ahinduke, ahubwo azaba gifite ubugome, kuko umugambi we ni uwo kwica no kurimbura. N'ubundi azagota amahema y'abantu b'Imana, ayagota impande zose. Umugambi we azaba ari uwo kurimbura, umugambi we azaba ari uwo kwica. Ngo uwo munsi abapfuye bazazuka, abapfuye badafite ibyiringiro, abapfuye batarihanye bazazuka ku muzuko wa kabiri. Abo ngabo Satani azababwira ko ari we ubahaye ububasha bwo kuzuka. Ababwira ati nubwo bimeze gutya, dore Kristo atunyaza ururembo kandi ari twebwe twari dukwiriye kuruturamo. Azababwira ati tugomba gukora uko bishoboka byose, hanyuma tukamunyagisha ururembo imbaraga zacu. Satani azaba na n'uwo munsi akibwira yuko yabigerageza. Hanyuma ng'uwo munsi Bibiliya niko ivuga, abantu bangana nk'umusenyi wo ku nyanja, ingabo zizaba zitabarika bo mu bihe byose byabayeho, uhereye kuri Kayini ukazamuka ukaza ukageza mu minsi y'imperuka. Abantu b'intwari zagiye zibaho ariko bakarwanya umugambi w'Imana, azifatanya nabo bayobora icyo gitero giteye ubwoba kigote ayo mahema abantu b'Imana bazaba barimo. Mu gice cya 21 ku murongo waho wa 8 haravuga ngo, ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ariyo rupfu rwa kabiri. Abo bose tuvuze nibo bazaba bari muri uwo muzuko wa kabiri. Abo bakoze ibyo byaha bitandukanye, abo nibo bazaba bahagararanye na Satani. Abo nibo bazababwira ngo bagomba kongera bakarwana, bakambura bera ururembo rwera barimo, ayo mahema y'Imana umwami wacu azaba yadushyizemo. Igihe bazaba rero bazengurutse ayo mahema isi yose, nibwo umwami wacu azahaguruka mu cyubahiro cye. Nibwo azahaguruka imbere ye hatunguke umusaraba, wa musaraba yabambweho awuhagarara imbere. Numara guhagarara imbere ye, nibwo ibimeze nka firime bizatangira bibeho. Umuntu wese aya magambo asore ngo ijisho ryose rizitegereza n'ibizaba byakorewe mu rwongorerano. Hanyuma uhereye inama y'agakiza igihe yatangiraga yo gucungura umuntu itangira igaragare, haboneke uburyo nta muntu n'umwe wabonetse wo gucungura umuntu, haba mu bamarayika, haba mu batuye ku isi, haba no mu batuye munsi y'ubutaka. Ibyo nibirangiza tubone umwana w'Imana ahaguruka mu cyubahiro cye, ari we wiyemeza gucungura umwana w'umuntu. Hanyuma na Data wa twese, Imana yo mu ijuru,
irabyemera yemera gutanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo abari uducungura hazakurikiraho rero tubona uburyo imana yaremye isi tubona uburyo umuntu yaremye twitegereze turebe uburyo satani yagomwe ibyiza imana yari yageneye umuntu acumure tuzitegereza tubona ibyago n'amakuba uburyo byagwiriye umuntu mu isi bikahindanya isi intambara zikaba inzara zigatera indwara z'ibyorezo zikaza amakuba kuzura hirya no hino inzangano zikaba mu bantu ibyo byose tuzaba turi kubyitegereza tuza tugeze mu gihe neza icyaha kimaze kugwira abantu bamaze kuba bari mu buryo butangaje Kristo nawe atunguke mu isi tubona uburyo yabayeho yicishije bugufi uburyo yavukiye mu muvure uburyo yahungiye mu Misiri uburyo yagarutse akabana n'ababyeyi be aciye bugufi yirinda gukora ikibi cyose akora ibishimwa n'Imana tubone kugeza igihe yaziye kugeza igihe yumvishe ko igihe kigeze agasanga Yohani kuri Yorodani akabatizwa hanyuma ku mugaragaro ijwi ry'Imana rikavugira mu ijuru ngo nguyu umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira namwe mumwemere tuzitegereza tubone Yesu atangira kujya mu butayu aho Satani yagiye kumugeragereza ariko Kristo akahamutsindira tuzabona uburyo Satani yavuye imbere ya Kristo amwaye tubone Kristo avayo atangira umurimo ukomeye wo kubwiriza ubutumwa bwiza atangira ababwira iby'ingoma y'Imana ababwire akize abantu indwara akize abantu barushye abaremerewe abatura imitwaro ahumura impumyi akize abamugaye abantu bose yagendaga bagirira neza ku manywa na nijoro yakoraga umurimo w'Imana tuzabona igihe ibyo byose byiza zaba yabikoze ariko Satani n'abandi bantu banze kwemera Kristo bafataniriza hamwe bamugirire nabi tuzitegereza tubone bamugambanira kugeza ubwo bamujyanye mu rukiko kugeza ubwo bamubandishije ku musaraba tubona umwana w'Imana utarakoze icyaha apfuye ariko yemeye gupfa kugira ngo twebwe tubone ubugingo yemeye kutanga ubugingo bwe ku bwacu kugira ngo natwe turonke agakiza k'Imana Kristo nguwo wadukunze akatugirira neza uwo nguwo wavuze ngo ninjye kuzuka n'ubugingo unyizera wese naho yaba yarapfuye azongera abeho niwe twabonye wazutse bwa mbere niwe wazutse mu gitondo cy'umuzuko mu gitondo cy'umuzuko arazuka akandagira hejuru y'urupfu ararukandagira arutesha agaciro aravuga ngo ninjye kuzuka n'ukuri kandi arangije avuga amagambo akomeye aravuga ngo nta ujya kwa data na mujyane abari ugaragara ari we nzira n'ukuri n'ubugingo kandi asezeranya abamwizeye bose yuko agiye kubategurira aho bazaba uwo Kristo yakoze ibikomeye nyuma yo kuzuka rero yagaragaye imbere y'abantu ababonekera ibihe bitandukanye akomeza abigishwa be ababwira neza yuko atazigira basiga bameze nk'imfubyi ahubwo abamwiringira bose azakomeza kugendana nabo ndetse kugeza ku mperuka y'ibihe yabasigiye inshingano yo kugira ngo nabo babwirane ubutumwa bwiza yabasigiye inshingano yo kugira ngo bige ibyanditswe byera kugira ngo bagende bamenya neza iby'uru rugendo uburyo bagomba kumwiringira bakamwizera umwami wacu nahabwa icyubahiro tuti z'Imana kugeza ubwo Kristo yagiye mu ijuru aho yagiye kutubera umwami n'umutanzi akajya kutuvuganira imbere ya data wa twese aho ajya twingingira akatuburanira aho abamwiringira bose bamusanga n'imitima imenetse kugira ngo abingingira basabire hanyuma abemeye
kumuyoboka no kumwumvira Kristo abagirira neza akabandika mu gitabo cy'ubugingo. Bibiliya niko yatubwiye yuko hari igitabo cy'ubugingo bandikwamo akabagabira ubugingo. Abo ngabo rero niba bazatuma Kristo agaruka ubwa kabiri akagaruka kuza gucungura abera. Ku murongo mu gice cya 20 umurongo waho wa 11 haravuga ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona n'uyicayeho, isi n'ijuru biyunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka, mbona abapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere ye. N'iyo ntebe nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa ari cyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo, bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugurunya muri yanjye. Urupfu n'ikuzimu nyuma yo gucirwa urubanza byagombaga kujugwa muri ya nyanja yakumuriro n'amazuku, kandi n'abandi bose babonetse batsinzwe n'urubanza bagombaga gukurikira rupfu na kuzimu. Urwo rubanza rero ruzaba ruraho Kristo yagarutse ubwa kabiri, ubwo inkozi z'ibibi zizaba zigose ya mahema, nibwo buri muntu wese inzira yose yanyuzemo azaba yireba n'amaso ye. Umuntu wese azasobanukirwa aho yateshutse, umuntu wese azasobanukirwa aho yagomeye Imana, umuntu wese azasobanukirwa aho yagomye, umuntu wese azabimenya. Nibwo Satani nawe azamwara agakorwa n'isoni, kuko azasanga nta kintu Imana itakoze kugira ngo abashe kuba yakomeza agatura mu gihugu cyo mu ijuru. Ariko kubwo ubugome bwavutse mu mutima we agahitamo ubugome, ubwo bugome igihe kizaba kigeze kugira ngo bumuhitane ajye guhembwa ibihuye n'ibyo yahisemo, ndetse n'abazaba yayobeje nabo bazaba bageze igihe cyo kugira ngo babisobanukirwe bamenye yuko inzira banyuzemo atari nziza. Ubwo abera bazaba batuje kandi banezerewe. Reka twongere dusome umurongo igice cya 21 umurongo wa 10. Ni Yohani wari uri mu iyerekwa ari kubireba, aravuga ngo anjyana ku musozi munini kandi muremure ndi mu mwuka, anyereka ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana ngo rufite ubwiza bw'Imana. Kurabagirana kwarwo gusa n'uko ibuye ry'igiciro cyinshi cyane nk'ibuye ryitwa yaspi ngo ribonerana nk'isarabwayi, ngo rufite inkike nini kandi ndende amarembo 12, no ku marembo hariho abamarayika 12, kandi handitsweho amazina y'imiryango 12 n'iy'abana ba Isirayeli. Iburasirazuba hari amarembo 3, n'ikasikazi hari amarembo 3, ikusi hari amarembo 3, n'iburengerazuba hari amarembo 3. Inkike z'urwo rurembo zifite imfatiro 12 zanditsweho amazina 12 y'intumwa 12 z'umwana w'intama. Ku murongo wa 16, urwo rurembo rungana impande zose, uburebure bungana n'ubugari. Ageresha urwo rurembo rwa rubingo arugeramo stadiyo inzozi 200,000. Uburebure bw'umurambararo n'ubugari n'uburebure bw'igihagararo birangana, bagera inkike zarwo
agera mikono ijana na mirongo ine n'ine akurikije urugero rw'abantu nibyo nukuvuga ngo urw'abamarayika inkike zarwo zubakishijwe yasipi na ururembo bwarwo rwubakishijwe izahabu nziza imeze nk'ibirahuri byiza imfatiro z'inkike z'urwo rurembo zarimbishijwe amabuye y'igiciro cyinshi y'amoko yose urufatiro rwa mbere rwari yasipi urwa kabiri rwari safiro urwa gatatu rwari simaragido urwa gatanu rwari sarudanisiki urwa gatandatu rwari sarudiyo urwa karindwi rwari kirusorito urwa munani rwari beruro urwa cyenda rwari topazi urwa cumi rwari kirusuparuso urwa cumi na rumwe rwari huwakinto urwa cumi n'ebyiri rwari ametosinto urwo ni rwo ruremba bera bazaba bibereyemo ariko satani n'inkozi z'ibibi bazaba bagose inyuma biteguye bafite umugambi wo kurugirira nabi ubwo Kristo azaba arangije rero kwerekana ibyo byose akerekana uko imanza ziciwe ubwo inkozi z'ibibi ndetse na satani nibwo bose bazasobanukirwa n'ubugome bagomeye Imana nibwo bazamenya yuko bihombeje ibintu bikomeye ibintu byiza bazamenya ko barasa ubugingo buhoraho ubwo nibwo satani azapfukama aramye Uwiteka Imana bwa nyuma buheruka ndetse n'abadayimoni niko bazabigenza n'inkozi z'ibibi niko zizabigenza baramye Imana bavuge ngo Kristo urakiranuka nitwebwe twizize nta kintu tadukoreye ariko ntago twahisemo ukuri tuti z'Imana nimureke twitegure muri iki gihe kugira ngo tuzabe muri uru rurembo rwiza tuzabeho tunezerewe turi kumwe na Kristo tuzabeho tunezerewe tubanye nawe aho tuzagira umunezero tukagira amahoro aho abana bacu bazagubwa neza aho nta ndwara zizongera kubaho aho tuzishima iteka ryose mu byahishuwe 21 umurongo wa gatanu iravuga ngo iyicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi iti andika kuko ayo magambo ari ayo kwizerwa kandi n'ay'ukuri aya magambo n'ayo kwizerwa kandi n'ay'ukuri aya magambo n'ayo kwiringirwa kugira ijambo na rimwe dutakaza tugira ibyiringiro bikomeye muri Kristo Yesu duhirimbanire kugira ngo tuzabane nawe muri uru rurembo duhirimbanire kugira ngo tuve mu bitagira umumaro ahubwo turusheho gushaka ubwami bw'Imana muri iki gihe dushake ubwami bw'Imana ku murongo waho wa munani umurongo w'igice cya 21 ku murongo wa 9 haravuga ngo haza umwe wo muri ba bamarayika barindwi bari bafite za nzabyandwi zuzuye ibyago birindwi by'imperuka avugana nanjye arambwira ati ngwino nkwereke umugeni umugore w'umwana w'intama anjyana ku musozi munini kandi muremure ndi mu mwuka anyereka ururembo rwera Yerusalemu umugeni w'umwana w'intama ni we Yohani yari ari kwerekwa uwo munsi tuzaba rero Kristo icyo yaje gupfira icyo yaje gushaka mu isi icyatumye atanga ubugingo bwe kizaba cyabonetse uwo munsi azishimana n'abera uwo ni we mugore we azaba yarongoye uwo ni we mugeni we azaba yacyuye mu rugo rwe icyama nshuti z'Imana namwe mukaboneka muri uwo mugabane w'abera twese tukazanezeranwa turi kumwe na Kristo muri ibyo birori bizaba binejeje
reka uyu munsi wo kwa gatanu fetize imana tugarukira hanga buri muntu wese abitekerezeho yibaza mbese witeguye kuzuka mu muzuko wa mbere cyangwa witeguye kuzuka mu muzuko wa kabiri ngo abazuka mu muzuko wa mbere barahirwa kuko bazabana na Kristo iteka ryose ariko abantu bazazuka mu muzuko wa kabiri abo ngabo ngo bazajugunwa muri ya nyanja yakumuriro y'amazuku abo niho bazaririra iteka niho bazahekenyera amenyo niho bazababarizwa kuko banze ubwami bw'Imana reka kuri uyu munsi aya magambo Imana yashyire mu mitima yacu adutere gutuma dukanguka adutere gutuma dutangira gushaka ubwami bw'Imana kandi ababushatse nabo abari mu rugendo barukomereremo bakazanye bakomeze bashaka n'Imana umwete bakomere kandi bakorusheho kwifuza kugira ngo bazabe muri iki gihugu cyiza Imana yo mwijuri bahe umugisha kandi ibagirire neza kugira ngo ubwo impanda y'imperuka izavuga Yesu agahagara mu kirere ubwo azabumbura cyaje tabahamagara amazina namwe muzumve amazina yanyu muzishime mujyanwe nawe mu bwami bw'Imana nanjye turi kumwe namwe namwe mwese tuzanezeranwa ibihe bidashira nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu urakoze uri Imana yawe ndagushimye kubwa ijambo ryawe ryiza ijambo ridusubizamo ibyiringiro ijambo ritumenyesha yuko hanyuma y'ubu buzima Uwiteka ari ubundi buzima bwiza aho tuzaba tunezerewe aho tuzabana na Kristo tumureba mu maso aho tuzamenya rwa rukundo yadukunze rwatumye atwitangira aho ngaho niho tuzaruhukira tugahanagurwa amarira yose ku maso niho tuzabona ibidukwiriye byose tukanezeranwa iteka ryose ngaho rero komeza udukumbuze ukomeza utugirire neza mu izina rya Yesu niho tubisabye ngaho nuganze kandi utegeke iteka ryose mu izina rya Yesu amina haleluya amen.